Okay. Mwihangana ku karimbo ngaciyemo naka nkuru nziza Francois n'umuntu nkunda ibihangano bye n'umuntu nkunda indirimbo ze kuva kera hose. Ariko kandi wampa ubuntu wampa amahirwe kugira ngo mbe navugana n'uriya musaza ko nkeneye kuvugana nawe. Hari byinshi cyane wenda se umuntu yamwigiraho byonyine kumuganiza byabihagije ariko sindabona karyozi ko ugiye gusura umusaza ugomba kugenda mupfunyikiye urujigo ubwo rero igihe nzabishobora nzamutekera urujigo ubundi mbone kuvugana nawe kuko ntabwo ari umuntu si umuntu usanzwe kuri jyewe indirimbo ze ndazikunda cyane abanzi barabizi neza ariko ndifuza mu bintu nifuza ko navugana nawe niyo mpamvu nkoresha indirimbo ze rwose muzana munsabira imbabazi mumbwire ko nshuranga indirimbo ze nta ruhushya nabisabiye ariko kandi nanjye niko nteye umuntu uzifuza gukoresha indirimbo zanjye nta manza rwose nta manza ntazo gusa muri bihe ndasumbijwe kubera ko nakombye kuba maze gukora indirimbo nyinshi ariko ndi kubyitegura buriya ndigushaka uburyo nazajya mbyikorera ntarinze guca ahandi hantu ariko urugamba turi ntirunyemerera mbonewe n'akaryo rero kumuvandi muri muri Australia umbwira ngo nimukore indirimbo rwose hari ibintu ndashaka ntabwo umwanya ndi mu bantu bagomba kujya mu hari ibintu byinshi cyane nirengagije byinshi cyane biryoshye bimeze neza nirengagije kwera urugamba ndumva ari umuvandimwe unyumve ahubwo nshobora kugushakira abantu bashobora gukora indirimbo ariko jyewe uwo mwanya ntawe mfite indirimbo nyinshi ngomba gukora hari indirimbo z'intarumikwa sindazikora hari indirimbo za guverinoma sindazikora hari indirimbo ku giti cyanjye sindazikora ntabwo rero ndi mu bantu bakora ibiraka nk'ibyo ngibyo mu gihe turimo wihangane kandi ntuzongere kunyandikira unsaba ibyo bintu ubirenzeho rero ndumva itumanaho ryanjye nawe ubwo rizaba rirangiye ntabwo ari uko nkwanze ariko icyo nshaka ni uko nagushakira abandi bantu baguza n'abandi bantu bashobora kukumenyera kugukorera izo ndirimbo zawe sawa murakoze hanyuma hari abandi bantu nabo muri uru rugamba bafite ibibazo bitandukanye hari abantu batazi ikibazo turimo hari abantu benshi cyane bababaye hari umuvandimwe nawe yanyandikiye arambwira ati rwose jyewe ndarwaye meze gutya ibi bintu nababwiye ko ikibazo dufite ntabwo ari ibyo ikibazo dufite ndabyumva ko urwaye nanjye ndwaye sinaza ha ugomba gushakisha uburyo bwose bushoboka ugakira ko indwara wambwiye ufite ni indwara ikira ariko umve ko hari abandi turwaje bari mu mashyamba abana bato badashobora no kubona n'igikoma cyo kunywa aba inkomere abo bose ni abantu bumve ko hari abandi bantu rwose baba bari kukurusha wowe ubabariye mu nzu hari ubabariye mu ishyamba saba rero ntabwo ari ukugushinyagurira ariko ubigereranye nawe wumve ubwo buribwe ufite ubujyanye mu ishyamba nta mazi nta kiringiti ubyibazeho nawe niyo mpamvu urugamba tugomba kuruhagurukira nkuko bisanzwe rero iki ni cya gitondo cyanjye cy'amashimwe ibitekerezo n'ubutumwa bwanyu ntabwo kiri buze gutinda cyane ariko nakererewe ubu ni saa 9:33 za mu gitondo hano Houston Texas ndagira ngo rero mpere ku mashimwe yanjye y'uyu munsi ndahera ku umuntu ufite code 81 no code nawe ndamusoma ariko code 72 5 76 arizi ari mu Rwanda uwo muntu ndagira ngo rero nsome ubutumwa bwe nanamushimira rwose uyu muntu kandebe tumwe bwe buragira gute kandebe 72 5 76 ebe rwose munyihanganire okay ndamya ko twari tumaze no kuvugana
tumaze kuvugana uyu ni wa muvandimwe ejo wanditse ngo komera mako ibyo uvuga ntago ugosorera mu rucaca none twe mu Rwanda nubwo dukennye sinabura n'ibihumbi mirongo itanu ejo narabivuze none rero aka kanya rwose ndi gutunganya ibyuma byanjye nibwo yari kumbwira ati bonjour mako ya saha yageze ntegereje address rero muvandimwe nayikoherereje wayibonye niyo nimero iherwa na 337 ndahamya ko wayibonye ubwo rwose intara kumikwa zumve ko aho baherereye bumve ko iyo code y'uyu muntu kandi ni nayo code ugomba gutanga ufite 275 ariko iwanje buriya biherwa na 72 ni code yuzuye uze kuyandika uyimenye neza kuyihindura uyu munsi kuko iwanje nagwaye 275 n'impamvu yari ngo ariko iwanje handitse 72 576 ubwo rero rwose ndagushimiye cyane wumve ko umuganda wawe ni ntagereranywa rwose kuba uri mu Rwanda umeze nka wa mukecuru nawe ejo bavuze ati rwose nanjye ingutiya ndayigurisha indi nimero yo gushimirwa ni ndemo indi telefone ni code 81 5000 TT kanze ndebe genza ruhuka ruko maze kukuzuza code igihumbi abibwira ko ibi bintu byoroshye ntabwo byoroshye niho nzahagara nkavuga nti none namwe ni mugende mubwire abandi ngende mubwire abandi inkuru nziza muyisiga abandi nibwo nzahagarara nkavuga nti okay ndabona bibya musaro ariko igihe bitaragira ku mubare igihumbi rwose ntimubwire ko nzarambirwa kandi ndabasezeranije code 81 5000 okay 5 okay uyu nawe aragira ati kandebe uyu muvandimwe twavuganye nawe aravuga ati nange ndaguhamagaye awe yabanje kuvuga ati yes urakoze cyane ku confirm your correct number ariko nindi nayandukuriye okay yari yanshatse uwo muvandimwe yari yanshatse ari ndahamya ko ari muri UK niba ntibeshye nawe yanyandikiye ambwira ati rwose nanjye nshaka kugira umusanzu ntanga muri ibi bikorwa rwose nkeneye gutanga umusanzu muvandimwe rero wumve ko ndagushimiye kandi code yawe ni 81 5000 TT ubwo rero wumve ko rwose ubutumwa bwawe nabugejeje ku bandi bantu nkaba ntegereje umunsi nzavuga nti nawe dore ibyo yasezeranye nguyu arabikoze indi code ni 81 4 499 wumve ko nawe 81 4 499 umuvandimwe ntabwo ari hano hafi ari muri Australia umuvandimwe aragira ati rwose mako turagukurikira turakumva kandi ubimenye kuri urwo rugamba tugomba kubafasha tugomba guhaguruka ariko kandi hari ibintu ngomba kuzakubaza ubwo munsi uzanyemerera nzakora icyo kiganiro ngishyireho kuko nasanze uri mu bantu rwose bikubitiro ahubwo bari barabuze aho bagana muvandimwe rero ubutumwa bwe wumvise ko nabutanze kandi igitekerezo cyawe ndagifite hano nkuko mbibona twari tuganiriye ku umwanya uhagije nubwo ntatinze cyane ariko twaraganiriye audio yawe nkuko wabinsabye niko nkura mako ntabwo ushobora kumbwira ngo audio niki ntubishyire ku karubanda kuko twaganiraga turi babiri ariko noneho iyo unyandikiye ukambwira ati ibi bintu rwose ushyire untangariza aba bantu ndabyumva cyane rwose nkabishyigikira nawe rero komeza usige iyi nkuru nziza abandi bose baraho muri Australia nkuko wabimbwiye ubundi mufashe igihugu cyanyu mwita hari ibintu byinshi cyane ushobora kureka kandi ugasanga byari birimo amafaranga wabikoreshaga buri munsi
ndumva rero ntabwo nibeshye ni wowe ufite 8 1 4 2 9 AA niyo code yawe ubwo rero wumve ko ubutumwa bwawe ndabutambukije kandi igihe nikigera ibyifuzo byawe bizagerwaho nkaba rero muri iki gitondo undi muntu ari niba ntibeshye ndumva nta ndumva nta undi muntu nsigayemo ubutumwa bwe gusa ahubwo hari umuntu nawe wanyoherereje audio atagira ngo wenda se muvanguye mu bandi audio ye kanze ndebe ko naba namuhinduriye amajwi n'insonga namuhinduriye amajwi biranyorohera kanumve n'insonga amajwi nta yahinduye ubwo ndahita ntupa I audio ndebe Okay, umuvandimwe rero umve ko ubutumwa bwawe nawe ndabutambukije audio yawe nayitambukije hari abandi bafite ama audio ariko sindababaza niba bashaka ko audio zabo nshobora kuzindura nkazishisha hano mu kiganiro nkumva ubutumwa bw'uyu munsi nshobora kuba mburangirije aha ariko noneho hari ikiganiro ndi gutegura kibaza impamvu kubera iki abantu bakomeje kwicara mu bwoba abantu bakaba badashobora byibura niba udashobora no kujya ahagaragara ngo uvuge nka Mako kubera iki udashobora gutera intambwe ngo utere intambwe byibura uvuga uti nange reka nifatanye n'abandi no gutanga amafaranga abatire kadagiye batari kashi kose mu nyagwe mu ntoki n'ibishoboka kuyakoherereza ubuse niba umuntu uri mu Rwanda ashobora kuma audio cyangwa akampamagara kuri telefone tukaganira umuntu akambwira ati gempereza iyi address ntanga amafaranga kandi bamaze kubikora wowe ukaba wicaye muri Australia ukaba wicaye muri America ukaba wicaye muri Canada ukaba wicaye mu Burayi muri Aziya ukaba ufite ubwo bwo bwabaye bufite impamvu ntabwo umva ko hari ibintu abantu biyagiriza abantu bishinza ibintu kandi ibyo bintu bikaba byakugiraho ingaruka abantu nimuve mu bwoba dore ndahangaha niba nta mpamvu ufite nzazikwereka ejo nzabacurangira ama audio atuma mugomba kugira izo mpamvu bavuze ko bagomba kubahiga ejo nababwiye ko hari amafaranga yatanzwe kugira ngo abarokotse muri Congo mushire none mwebwe musigaye mu biki ndumva rero nta mpamvu tugifite ni uguhaguruka mujye mwibaza impamvu arusha yacikirijemo imanza ntibaburanishe bari yabicanye mujye mwibaza izo mpamvu nuko uwo turwana nawe yamaze gutsindwa ubwo batsi bananirwaga gushyira urubanza rwa rusha turarwana nawo ni yatugeretse ibintu bitari byo bari abaswa bari nta bushobozi bafite ndabwize kuri ko nta bushobozi bafite tugomba kwereka oniko ibyo yakoze ibyabaye mu Rwanda yari bifitemwe kaboko ntabwo mugomba kugira ubwoba nimuzanitege bene izo nkiko izo ngizo za oni yonyine genocide yabaye mu Rwanda oni yayigizemo uruhare niyo nyirayo niba mbeshya bazareke arusha ya kabiri ibe vuba hangaha byihuse murebe uburyo mapping report basaze ngo bahumbahumbe ariko baribeshya ntabwo turi bicucu ikindi rero mbakangurira ko ba bantu bo muri hano muri Houston Texas uwumva ko adafite ikizere cyangwa se yumva atanyiyumvamo ni uburenganzira bwe hari ibintu tugomba kujya twemera mu buzima umuntu ashobora kuba ati gihe Mako namurege ku isura ye rwose numva no kumuha amafaranga ntayamuhereza rwose ntibibe inzitizi gihe mfite abantu mfite adresse nyinshi cyane Dallas, Houston, San Antonio, Austin, Abilene, Amarillo, Oklahoma, Victoria
Mako kuba isura ya Mako cyangwa se ijwi rya Mako bitanagushimira cyangwa kumva ibyo zina gusa. Baza hari abandi bantu dufite hano ugomba gucishaho amafaranga inkunga ikagenda. Ntibizaba urwitwazo ngo ya izo mpamvu ntazi hari. Gende ibyo ndabyemera. Ushobora kureba umuntu kumva rwose n'umwikigiraho. Iyo ntibi impamvu kandi cyo ndakibateze ntihazagira wongera kuva ngo jewe impamvu ntayo. Impamvu ntayo vuga ko ibintu utabirimo birangire. Niba udashaka gushyikiriza inkunga kwa Mako hari abandi bantu icyo kibazo muza kugendikira muri chat tubwira ati ninde ni hehe bantu muri Houston San Antonio Dallas Forward Abile na Malilo za Oklahoma Victoria Arizona Amerika yose nta mpamvu mufite nimwe shobora kuba utiyumva mu Mako nko bivuze ariko impamvu yawe ku giti cyawe noneho nibuje kwanyisa ikibazo reba ahandi hantu ubariza abantu barahari nyandikira kuri WhatsApp umbwire ati ninde wundi uraho muri Houston mbakwereke barenze umwe ninde uri mu karere runaka mbakwereke barenze umwe niba utabishaka kandi ndagwereza nimero straight muri Afrika aho bigomba kujya cyangwa mu Burayi impamvu rero ntikiriho ntayo urwitwazo ntarwo ntushaka urwitwazo n'urwitwazo ntushake izindi mpamvu zidashobotse gerageza ufatanye nabandi ndumva rero umugambo make ntatinze nubwo namaze gutinda amaze gukoresha iminota igiye kugera kuri 10 ningahe reka mbasezere muri ka karirimbo ka nkuru nziza Francois n'ubundi kari gatangiye kugira ngo ndangize ikiganiro cyanjye cya mu gitondo ubwo nahani mugoroba ubwo ndibuze kongera kubona umwanya kugira ngo mbaganize mu kiganiro cyanjye kubera iki abantu bafite ubwoba bw'ubusa Shushe mama wambyaye mutera gahinda Tigababyeyi ntabishaka data wambyaye ngo ndeze gutsinda Nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kure Nari ntegereje amahoro garuje kwa data kureba imyaka yansize nyeba yaherekeje burungano rwanjye igihe kimpaza amatsiko nyamara se yongwazanye zahehe Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka Warasabye Imana irabyumva warize cyane ku mutima wawe kugira ngo nzaze unyakire nk'uko wari warabimenyereje wankumbuje utwo munezero kuko wanyibagije ibibi wankumbuje utwo munezero Uko biri n'urukundo nahishiwe n'umupfasoni wese Wariziritse ku mutima cyo nawe genda bikwambika ikamba Ibyiza byawe nzabirata maze babihurira igiciro Ibyiza byawe nzabirata maze babihurira igiciro Kani bagirweho imiti mibunganyitero umugongo Yiteye
byose byose komeza unyibutsugana bwacu n'ababyeyi n'igihe twataye komeza unyibutsugana bwacu n'ababyeyi n'igihe twataye Nagutaye nk'ibyaba na narimwe nakwibagiwe Mu byiza ushimishwa n'iki ngo tugihumeka nkigure Biganza bitari mu bwiko ndaguhaye icyo utunga icyo ushaka Biganza bitari mu bwiko